Live painting. Reka twivuge kuri zi portrait. Mu minsi ishize nigeze kubona hari amafoto washushanyije harimo naye abayobozi. Yagiye hehe? Barayatwaye. Aya buriya rero buri nabyita nkari nka buri kariyeri cyangwa buri kazi. Kagira umuvuno wako. Nekereza yuko gukora igihangano cy'umuntu ukomeye cyangwa cy'umuyobozi wo ku rwego rw'ikirenga mu gihugu ntabwo uko wagikoze ariko cyamugeraho cyangwa twese twabishakamo akazi ntabwo rero ngiye nakoze iriya portrait babonye ya Jeannette Kagame rekana nabivuge ahubwo Naomi narimbitiranyije barubitiranyije ariko bose ni inzobe Naomi waramukoreye Naomi naramukoreye yagoye ibiceri Oyanga waburengere. Nguye naga nta kibazo none se ko nta ribi. Yagwaye ku mafaranga cyangwa yarayitwaye gusa. Bakunzi ba Transit Line TV reka mlongere kubasuhuza mbifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana abane namwe hirya no hino aho muri bwo ndavuga ku mpande zose z'isi reka mbabwire ko gahunda n'ukuzajya tubazanira abastar cyangwa impano zitandukanye muri gahunda zo kugira ngo nawe uryoherwe ushyuhe ushyushye ushyuhijwe na shyushye umugi ni njyewe MC buryoherwe twakiriye bamwita Hirwa numu artiste umujene akaba afite impano yo kuba gushushanya kugukorera imitako itandukanye reka tumuganirize nawe twumve uko bimeze Hirwa umeze ute ya meze bon wambaye marinette meze ya merci wambaye neza kabisa ya twatwagerageje muri zahaso zacu muri zahaso n'iki iburyo bwawe ndakubona na igishushanyo kiri hingagi ibumoso bwawe ndahabona igishushanyo nanone kiriho umwana umwana yitwa ndeze yitwa Nelamini Huda Nelamini Huda Nelamini Huda okay ndako ko mbonera umwana atishimye bamutwaye iki ni after fun face nagaruka atishimye ahubwo ari fun okay uraza kumfasha ugerageza uzamura ijwi ho gato kugira ngo abantu bakumve Hirwa ni muntu ki Hirwa ni umunyabugeni navuga yuko afite solo career wikorana ku giti kiba ariko ufite like nk'intego ngari zagutse muri no career intego ngari ubwo uvuze intego ngari ubushatse kuvuga iki mba nshatse kuvuga kuba waterura like ino industry y'ubugeni yacu ikava ku rwego iriho ikaba yakomeza ikagera no ku rundi rwego se iyo uvuze ngo industry y'ubugeni usangamo ibiki industry y'ubugeni abantu bakunze kwitiranya ubugeni n'ubukorikori ariko ubugeni bisobanuye guhanga ikintu guhanga ikintu ukaba wahanga nk'ikintu kitari kiriho ukagiha ubuzima kikaba cyagira ubuzima umuntu akakibona akakibonamo igihangano none ubukorikori ni mu gihe cya kintu umuntu yahanze abandi bantu bashobora kuba bakigana bakagikoramo product nyinshi ubyo aba ari ubukorikori bitandukanye n'ubugeni none ngende umunyabugeni ariko uteganye no kuzakora ubukorikori ariko buko mbashije kubiha abandi bakabikora nk'ubukorikori ariko ngiyewe still nkaguma ndi umunyabugeni nase umusa ibiboro bihama amafaranga ya ntago navuga ko ntayo ariko nyine tu bisaba haso biragoye kuyabona bisaba majoro bisaba kutaryama no kudasinzira ariko bya bikunda yo kubaho muri Kigali akomeza kuboneka ayo muri Kigali yo kubaho nibyo byonyine ukora nta kindi kintu ukora nta kindi kintu nkora imyaka igiye kubitatu kabisa ari ugushusha ari ubugeni gusukora ubugeni ukavanamo amafaranga yose akenerwa mu buzima bwa buri munsi kwishyura inzu z'i Kigali transport n'ibintu byinshi cyane nyine byose i Kigali ubuzima ntabwo bworoshye abakiriya sura babona ya bakiriya bisa nkaho ari ntabo kuko abanyarwanda ntabwo bari babyumva neza sinabacira urubanza ariko bake babyumva babasha gutuma twebwe tubaho bakiyongeraho n'abanyamahanga babyumva cyane ni ukuvuga ngo abaguhahira cyane n'abanyamahanga ya bisa nkaho abenshi ari abanyamahanga kubera iki abanyarwanda batarabyumva cyane
sinzi uko nabitekereza bisa nkaho meaning ya art nyine muri society nyarwanda itari yumvikana umunyarwanda arakubwira ngo uramubwira ngo wenda ngo portrait ni 180 ngo ngo najye ndarira muri studio bakamfotora ariko nagaze yuko iyo foto bamufotoye itamara imyaka 20 igifite bwa wa mwimerere ya fotorano ariko igihangano gishobora kumara imyaka 200 igihangano gishobora kumara imyaka 200 okay ngo ni nabyo kabisa none se ubu ngubu nk'aka kazi ndashaka umbwire challenges uhura nazo nyine niki kugira ngo kabe kabasha kugenda neza cyangwa kabe kabasha kukwinjiriza nk'amafaranga nk'uko ubikeneye koko ye challenge ya mbere navuga muri no industry cyangwa muri no career ntekereza yuko nk'uko nabikubwiye no mu biganiro twakoranye no mu myaka yashize ntago ino career nayijemo cyane nyishakamo amafaranga ntago ntekereza ko nakenera amafaranga kuruta uko ino industry yacu yazamuka ikagera ku rundi rwego challenge ya mbere mpura nayo rero ni iy'abanyabugeni bamwe muri twebwe babigezemo kera ariko babikora nk'umwuga cyangwa nk'akazi gasanzwe nk'uko umuntu yabakora ubucuruzi mu mujyi ntibumve yuko dufite ubuhanzi bukenewe yuko no muri society nyarwanda tubukorera mobilisation bakaba babyumva isibaye wenda dushaka kuvuga comedy comedy ubungubu urajya umuntu wese aho wamusanga industry ya comedy mu Rwanda hari revue imaze kugeraho filime nyine n'izindi industry fashion iri kuzamuka wagera mu badozi abatayeri bamaze kugera ku rundi rwego ariko twebwe abanyabugeni benshi muri twebwe baracyabyumva nkaho nyine ari ka kazi ko gukorera mu cyumba bikarangirira aho ngaho kandi kugira ngo abanyarwanda babyumve bose batubera abakiriya ni uko nyine uzabegereza ya art uzabegereza ya art nk'uko ba Clapton Kibonke no comedy bayishyize ku rwego rw'uko ari y'umunyarwanda bakumva nyine yuko ari yawe na ati rero nicyo ngicyo bisaba yuko natwe ubwacu twumva yuko ibintu dukora tubikorera abanyarwanda industry yacu ikaba yakumvwa mu munyarwanda uwo ari we wese so umutahe wawe kuri icyo kintu ni uwuhe kugira ngo babimenye noneho umutahe wanjye ntekereza yuko bizasaba yuko dukorera hamwe nk'abanyabugeni cyane cyane dufatikanyije n'abakuru muri twebwe n'abatoya bakabyumva nubwo n'abatoya hari abakomeza kugendera mu murongo wa babandi bumva yuko ibintu dukora atari ibintu bigenewe abanyarwanda cyangwa abanyarwanda bagomba kumva ariko iyo ndebye cyane nk'abanyamahanga nkunze kugenderaho abantu bankurikirana ku ma social media barabizi hari nk'abagabo bashanya muri za USA ashobora kuzuza stade wenyine stade bakaza ariya muri za NBA bakaza stade kuzura baje kureba umuntu ushushanya natekereza yuko no mu Rwanda rero icyo kintu gishobora kuba cyazabaho nko mu myaka iri imbere ariko stade wenda tukabona arena yateranye harimo abanyabugeni 5 bari buze gukora live painting ubundi wo nakita nk'umutayi wanjye muri ino industry igihe nzaba nkiyirimo nakifuje ko wankubita live painting reka twivuge kuri izi portraits mu minsi ishize nigeze kubona hari amafoto washushanyije harimo n'ay'abayobozi yagiye hehe barayatwaye aya buriya rero buri nabyita nk'ari nka buri kariyeri cyangwa buri kazi kagira umuvuno wako ntekereza yuko gukora igihangano cy'umuntu ukomeye cyangwa cy'umuyobozi wo ku rwego rw'ikirenga mu gihugu ntago uko wagikoze ariko cyamugeraho cyangwa twese twabishakamo akazi ntago rero ngiye nakoze iriya portrait babonye ya Jeannette Kagame rekana nabivuge mu rwego rwo kugira ngo nyibonemo amafaranga oya ntabwo nayikoze nk'ishimwe ryo kugira ngo twereke fast family yacu yuko nibyo dukora ni ibyo bakora twebwe tubishima tubiha agaciro nanjye ndavuga ino portrait ngiye kuyikora ngiye kuyishyira hano ni igihangano kizamara igihe kirekire ariko igihe cyose kizaba gihari nyine bizagaragara nk'aho umunyabugeni Hirwa wagikoze yagikoze nko mu guha agaciro fast ready cyangwa portrait yawe yari igihe zasa none se Jolly Mutesi Jolly aya ntabwo Jolly ndamukorera portrait ntabwo uramukora ahubwo Naomi Naomi nari mbitiranyije barubitiranyije ariko bose ni inzobe Naomi waramukoreye Naomi naramukoreye yagoye ibiceri oya nga waburengere nguye ntabwo nta kibazo none se ko ntari bi yagoye ku mafaranga cyangwa yarayitwaye gusa Naomi proje y'ukuntu yari imeze
nayikoze mu buryo bwa marketing nayikoze mu buryo bwa marketing kandi ibyo nari nibyo natekerezaga kuyikoramo byose narabibonye ubwo ni nk'ibiki musa nuko mbanje kukubwira nayikoze mu buryo bwa marketing cyangwa se no kuzamura kariyeri yanjye n'izindi opportunities zose zagiye ziturukaho nyuma yaho kurabona buriya Naomi cyangwa se n'abandi bantu bafite profile nk'iyiwe baba bakurikiranwa n'abantu benshi kandi bazerenye n'abantu benshi ari abantu bakomeye cyane nitwa yuko mfite uyu munsi yaba ku social media yabo duciringa contact inbox bo hanze y'igihugu za Zanzibar mu Barabu benshi batandukanye bagiye baturuka kuri projet nka ziriya nagiye nkora ba Naomi ba Denise n'abandi benshi bagiye batandukanye ikabakurura numva ngo ukora portrait y'umuntu uzwi kugira ngo nabandi bakiriya bazavuga ati uriya yamukoreye neza natwereka dukorere ariko even if nabo igihe abonye nk'umukiriya runaka numva mpamagaye akambwira irwa bimeze bite ikino kintu wagikora induga uhamagara bamwe muri bariya Naomi nawe umagira nimero yawe yarayifite mujya mucata turavugana Okay. Wigusekeje. Oya nago bitsekeje. Ni byiza burya. Iyo nimenyana n'abastars. Biragufasha. So uyu munsi ni yihe portrait wakoze ikakwinjiriza cyangwa ikagukorera ibyo wifuje ko bizaba? Ntekereza yuko ya portrait ya Naomi nakoze. Yamfungura imiryango myinshi cyane. Naomi namukoreye portrait ebyiri ariyo nakoze bwa mbere intoya ariko iya kabiri nakoze nayimuhaye azava hejo azavaho azarekura ikamba bazatora minsi ari kuwa gatandatu nyuma ari kuwa gatanu nayimuhaye ubwiwe atabizi atanazi yuko nayikoze yari azi imwe ya mbere musanga hariya kuri Zoe atanabizi njyanye n'abanyamakuru turavuga ati turagiye bya bikunda turi ba musanga tugira amahirwe turamusanga ndayimuha urumva kubera hari mu masaha yiwe ya nyuma ibinyamakuru byo mu Rwanda byose byarayanditse ibinyamakuru byose no na RBA ntekereza yuko ariyo portrait atari mu buryo bw'amafaranga aza ko kanya niyo portrait ya yarangejeje ahantu kure cyane so uyu munsi tugenda dusoza urasaba iki abanyarwanda n'abantu bakunda ibi bintu bijyanye n'ubugeni ese ubundi imbere yaho nk'iyi ngagi uyigurisha nkangahe igihangano rero kugira ngo ubashe kuba wabona agaciro kacyo sometimes first of all biterwa n'umukiriya kuko igihangano nta gaciro kigira kuko kuba nashobora kumara amezi atandatu mfite poroje ntayikoraho buri munsi ariko amasaha make yanyitekerezaho avuga hariya ahantu nzahakora gutya kamara amezi atandatu